Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje, muri kumwe nanjye Mame Ebenezer. Karibu dusenge. Reka turamye Imana dukoresheje iyi ndirimbo, tuyiririmbe tuyitekerezaho. Ni indirimbo ya 85 mu Gakiza, indirimbo ya 85 mu Gakiza. Reka tuyiririmbe, uyiririmbe utekereza ku magambo ayigize. Amen. Ubundi turangiza turasenga, duhereze Imana yacu umunsi wacu, twatura umugisha, ubundi tugende tunezerewe. Urukundo rw'Umukiza, haleluya, ni nk'amazi menshi cyane, ameze nk'isoko nziza idudu biza muri we. Yesu niwe uguruye rwa rurembo rwo mu ijuru, kugira ngo rwinjiremo kubw'ubuntu bw'incagira. Nababaye iminsi myinshi, haleluya, nasaga n'inyoni yigwa, natakiye umwami Yesu nawe ntiyanyirukanye. Yesu rero, Yesu niwe uguruye rwa rurembo rwo mu ijuru, kugira ngo rwinjiremo kubw'ubuntu bw'incagira. Mwiyumvire igitangaza, haleluya, yanyogeje ibyaha byose, kubera ubwo buntagira ndirimba n'umunezero. Yesu rero, Yesu niwe uguruye rwa rurembo rwo mu ijuru, kugira ngo rwinjiremo kubw'ubuntu bw'incagira. Mu gitondo cy'agakiza nzagera muri iryo rembo, kubera urukundo afite nzinjira muri uwo murwa. Haleluya, Yesu niwe uguruye rwa rurembo rwo mu ijuru, kugira ngo rwinjiremo kubw'ubuntu bw'incagira. Yesu, Yesu niwe uguruye, haleluya, rwa rurembo rwo mu ijuru, haleluya, kugira ngo rwinjiremo kubw'ubuntu bw'incagira. Amen. Turacyari kuramya Imana, turacyari kuramya Yesu, turacyari kuramya Umwuka Wera, turacyaramya ubutatu bwera, turacyaramya. Hari aho twaramije dusenga, hari aho twaramije Imana turirimba, hari aho twaramije Imana dukoresheje haleluya, hari aho twagiye dufata ijambo ry'Imana tukaryizereramo, tugashyira Yesu hejuru, tukibuka imirimo n'ibitangaza, tukibuka Yesu, tukibuka Umwuka Wera, tukibuka Imana Data, ubutatu bwera twaraburamije muri iki cyumweru cyo kuramya. Uyu munsi rero reka dukoreshe iyi ndirimbo, Yesu niwe wuguruye rwa rurembo rwo mu ijuru. Imana ishimwe, Imana turayisingiza ko yaduhaye Yesu. Uyu munsi ntitukirimbutse, ahubwo dufite ubugingo buhoraho. Iyi ndirimbo yongera ikwibutse ko Yesu ariho, ijuru ririho, Yesu yarazutse ntakiri mumva, kandi ibyo yaduhesheje
turabifite umwami yarabiduhaye kubw'ubuntu, nta kiguzi. Twakira Yesu umwami n'umukiza tugakizwa, nta kiguzi, ni ubuntu, byaragabanutse, byaroroshye, nta bitambo, oya. Yesu yatwugururiye ijuru, yaradukinguriye, abamwemeye niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Imana ibihimbarizwe, Imana ishimwe. Ibyose rero, igitero cya mbere bavuze ngo urukundo rw'umukiza, haleluya, ni urukundo rwa Yesu. Uramye Imana uyu munsi kubw'urukundo rwa Yesu, urukundo rw'umukiza, urukundo Yesu yadukunze, rudutere kuturamya, rutume tuvuza impundu, rutume tunezererwa Imana yacu. Kuba tutazarimbuka bitume tunezererwa Imana yacu, yaradukinguriye Yesu, haleluya. Munababaye iminsi myinshi, hari aho twababaye, hari aho ibyaha byaturuhije biratubabaza, hari aho ibihe byatubabaje, hari aho imiryango yaduhemukiye, hari aho isi yatubabaje, hari aho ibyo twanyuzemo twahababariye, ni byinshi, ariko munasaga n'inyoni higwa. Imana ishimwe. Munatakiye umwami Yesu. Ibuka, ni hari ahantu henshi watakiye Yesu akagukiza, ni hari ahantu henshi watakiye Yesu akarengera abo watakiye, ni hari ahantu henshi watabaje Yesu ukamutakira akagutegera amatwi, akantegera amatwi. Nibidutere kuramya Imana, nibidutere kuramya Yesu, gushyira Yesu hejuru. Ngo mwiyumvire igitangaza, yanyogeje ibyaha byose. Iki ni igitero cya gatatu, haleluya. Mwiyumvire igitangaza, twarogejwe n'amaraso ya Yesu, n'ubu kandi turacyayakoresha. Iyo twihanye turiyuhagira n'amaraso ya Yesu. Yemwe ni ubuntu bukomeye, ni ubuntu bw'igiciro cyinshi, ni ubuntu Yesu yatugiriye, ni ubuntu. Kandi ibyo bituvuyeho tugira amahoro, umutima wacu ugira amahoro, hanyuma tukagira umunezero, tukaririmbira Yesu. Uyu munsi uririmbire Yesu, turimo turaramya Imana, turimo turaramya Yesu, turaramya Umwuka Wera, turirimba ngo mu gitondo cy'agakiza, haleluya. Sijya wibuka ko tuzajya mu ijuru, ngo nzagera muri urwo rurembo kubera urukundo afite, nzinjira muri uwo murwa. Ni ukuri, niba waremeye Yesu nk'umwami n'umukiza, ukihana ibyaha byawe, uri ku rutonde, ukaba wihanye, warihanye neza, ukaba wirinda icyaha, ukaba uharanira gukiranuka, uri kuri lisite, haleluya. Ariko byose kandi ni ukubera urukundo Yesu yadukunze, ni ukubera urukundo Yesu yagukunze. Reka dusenga Imana. Yesu niwe uguruye rwa rurembo rwo mu ijuru, kugira ngo ndwinjiremo kubw'ubuntu bw'inshagira. Ndakuramya Yesu, ndakuramya Data wa twese, ndakuramya ko wamaye Yesu, ndakuramya Mwuka Wera, ndakuramya ko wanyemeye, ndakuramya Yesu Kristo, wewe mukiza mwiza, haleluya. Haleluya, haleluya. Mwami, urukundo rwawe ni rwinshi, ruradudubiza kuri twe, ruradudubiza ku mazina yacu, ruradudubiza mu mibiri yacu, ruradudubiza mu bugingo bwacu, ruradudubiza kuri twebwe, haleluya. Mu mwuka wacu urukundo rwawe ruradudubiza. Kuba tubyutse n'urukundo rwawe, kuba tugihagaze Mana nzima n'urukundo rwawe, mukiza mwiza Yesu Kristo, waduhora udukiza, n'urukundo rwawe rutubeshejeho. Ndakuramya, ndagusingiza, ndagushyira hejuru, wowe munyarukundo, ndagushyira hejuru, wowe wankinguriye ijuru, ndakuramya, wowe wankinguriye amarembo, ururembo rw'ijuru, ndagusingiza kugira ngo ndwinjiremo. Ndabigusingirije, wawe nta kiguzi wanciye, ni urukundo rwawe gusa, ni ubuntu. Ndabigusingirije Mwami, haleluya. Ni kenshi narushye, ni kenshi nababaye, ni kenshi ngenda mpura
ibigeragezo mu nzira, ariko Yesu nibutse ineza ungirira, nibutse ko wumva gusenga, nibutse Mana ineza ungirira, nibutse Mana ko wumva gusenga, nibutse ko ari wowe dutakira, nibutse ko uri umukiza mwiza, nibutse ko ujya utanga ingabo nyinshi zigapfa ku bwanjye. Singizwa, singizwa, ndabigushimiye, ndabigushimiye ibyo unkorera, ndabigushimiye kujya untabara, ndabigushimiye kujya umvugira, ndabigushimiye kujya unyibuka, ndabigushimiye kujya ubana nanjye, ndabigushimiye kujya umpagararaho, ndabigushimiye ko ngufite sinifuza undi murengezi. Haleluya, haleluya, ndagushimiye Mwami, ndaguhimbaje gitare cyanjye, ngusize hejuru ni wowe Mwami, ngusize hejuru urindi wo, ngusize hejuru uzahoraho, uri Kristo ntama w'Imana nzima, urera kandi urakiranuka, uri mwiza, uri mwiza. Haleluya, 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 we wumva gusenga kwacu ushimwe. Haleluya, igitangaza gikomeye, wanyuhagiye ibyaha, amaraso yawe Yesu aranyuza. Ndagushimira ko wayampaye ku buntu, unyuzuza umunezero. Ndagushimira, hari igitondo cy'agakiza. Ndagushimira, hari ukuzajya mu ijuru. Ndagushimira kubw'urukundo nkunda. Ndagushimira ko ntakirimbutse. Ndagushimira ko amazina yanditse mu gitabo cy'ubugingo kubera amaraso yawe, kubera ko nababariwe ibyaha bikamvaho. Haleluya, ndagushimira Mwami. Singizwe iki gitondo, uyu munsi ndagushimiye, ndakubashye, byose mbikesha wowe. Singizwa, singizwa igitangaza uyu munsi Mwami, singizwa uduhaye ubuntu bwose bw'uyu munsi, ndabwakiriye. Umugisha w'uyu munsi ndawakiriye, imbabazi zawe zo matane natwe. Uyu mugisha watugeneye wo kubaho uganze, uyu mugisha watugeneye wo kongera kubona umucyo ugakuraho umwijima, ubishimirwe. Ndakuramya Mwami, wowe unyuranya ibihe, wowe unyuranya amajoro n'amanywa, wowe unyuranya mu bibazo ducamo. Ibi byose tubonye ijoro rivuyeho hakaza umunsi, bitwerekana none urundi ruhande rwawe, kuri Imana inyuranya ibihe, kuri Imana igira neza, ijya yibuka abayitakira ku manywa na nijoro. Ndagukunda Yesu, niwubaho Yesu, nusingizwe Yesu, ndakuramya Yesu, niwamamare Yesu. Icyubahiro n'ikuzo bibi byawe. Uyu munsi uganze, uyu munsi uvuge turumva, uyu munsi utegeke biremera, uyu munsi ukore birakunda, kubw'icyubahiro cyawe. Haleluya, haleluya. Singizwa Yesu, singizwa Data wa twese, singizwa Mana nzima, singizwa. Amen, amen. Umunsi mwiza. Shalom. Ndakwibutsa niba uri mushyashya ukore subscribe, kandi ntimwibagirwe gukora share. Sangiza n'abandi bashima Imana, baramye Yesu, baramye Uhoraho, bashyire hejuru izina ry'Uwiteka. Amen.